Bimeze neza. Indore wamamagaye muri mwebwe ikibazo mufite niki? Manaje naguhamagaye ari kumva. Naguhamagaye munzi muri yaho. Igena herendwana nawe ko. Ubundi abantu mw'ikigiye mwabaye muti. Ko kibibaye. Uyu man namwe mujye muvana mikoro aho ngaho. Abanyamakuru ubundi mwabaye muti. Koko. Hani Umutipe byagenze bite? Yiyahuye nkuko turi kubiranga. King James. Nge maze iminsi ntaha bambwira ngo uziko ngo hano ngo mu gipangu ngo habamo petit frère wa King James. Havuga petit frère wa King James mani mwagiye muva mu bintu. Ubundi petit frère wa King James muramuzi. Nge nta nubwo nzi King James sindanamubona no kwisura, sinzi niba afite na murumuna we cyangwa mushiki ibyo nta nubwo binandeba. Mani buri wese abyuka afite shugurize. Ndavuga to kino nawe ejo tuzabigerageza umuhamagare. Numara kumuhamagara tuzamana ko King James amamagaye inshuro 15 zose. Nta nimwe yitabamo. Nibwo umuhungu yambwiye ati nge ninajya mu Nyabarongo ndimanika mu mugozi cyangwa inzoga zinyice. Nuko nge nabyumvishe. Akunda King James ngo nuko basa. Yahoraga mbwira ngo basa. Ko nkurikije uko mbyumva nta n'ikintu bapfana. nta kintu bapfana. Ntacyo pe. Cyane imba ari kiri mu masano ya kure bashobora kuba bafite icyo bapfana. Gusa uriya Umutipe sha nagira amahirwe azaze kumureba pe kuko azongera ntago birangiye kuko amukunda byo gupfa. Okay. Aze kuagera. Nkiriwe? Neza. Nkiriwe neza. Bimeze neza. Indore wamamagaye muri mwebwe ikibazo mufite niki? Manaje naguhamagaye ari kumva. Naguhamagaye munzi muri yaho. Igena herendwana nawe ko. Ubundi abantu mw'ikigiye mwabaye muti. Ko kibibaye. Uyu man namwe mujye muvana mikoro aho ngaho. Abanyamakuru ubundi mwabaye muti. Koko. Hani Umutipe byagenze bite? Yiyahuye nkuko turi kubiranga. Sister, none ikibazo cyeke hano niki? Ikibazo uriya Umutipe bamwita Abudu. Nje nkora hano kuri iri rugo. Iyi nzu niyo nkora ngenda umukozi waho. Nje Umutipe ubundi asanzwe ntago nzi ko nabibabwira gusa asanzwe ari umuntu witonda. Nje yabyukaga mu gitondo agenda mu kazi. Nje nkabyuka ndi hano. Uri kumva? Nje mbyuka mu gitondo mugende kubura nibwo aranje koga ibintu byose amaje kwitegura ari kujya mu kazi. Nje nibwo ngiye kumva numva umuhungu amaze iminsi 4 yose mubaze se Abudu ajya mu kazi ntago ndi bugeyo. Nje nkamushira igera bagamaje guteka nkabimushyira. Namara kubimushyira nibwo umuhungu numvishe mu gitondo numva amavida arakomye. ndavuga ati bose watwemeye ko tuvugana komeza gato ndabaye iki nibwo nge nkuye hakarido ho gato numva arasakuje nibwo numvise mamagara uriya muhungu mubonye hano muteruye niyo mamagaye akakanya nkata mubwira ati mbo baruzi nabare nibwo muvanye mu gihe byananiye
nukuri kw'Imana byananiye. iki ko mushaka kumukunda byacu. uyu niwo mugozi yararimo. Yego n'uyu mugozi ndaje ndahengereza nsanga ni warimo. Shamani ni muzima cyangwa yapfuye? Oya nje mbonye ari kwikubita hasi avuga ngo King James ntabwo mbisi ngere ahubwo uyu mutipe babanaga ntabwo nzi ukuntu byagenze. Wowe nk'umuntu wabanaga na Buduru byari byifashe gute? nyine ukuntu byari bimeze uriya mutipe aragavuga ngo King James akavuga ngo natamubona ngo aziyaho. King James we uriya w'umuhanzi uririmba ngo yaramuhamagaye ngo biranga ngo nyine ni ibintu mani shawura mujama ni nk'ubusazi mani ngo King James. nukuvuga ngo uyu mugozi turimo kubona ahangaha yiyahuye kubera King James. Yiyahuye nje mumagaye umuntu bakorana nibwo yarakimanuka avuye hano mu gipangu plota yacu nibwo nsanze muri Yimanitse biranana kumuvamo nkamukurura bikanga nibwo mumagaye umutipe mu kumuhamagara nibwo uyu nguyu bese binje nibwo muvanyeho. Boss bimeze bite nk'umuntu dusanze urimo guterura mugabo byari byifashe bite? Man ngereka nkubwire sibyo nje umutipe uno mutipe man ntabwo akunze kuba hangaha bigaragara ko ari umuntu ukunda akazi urumva noneho ngiye kumva narindi hariya mu rugo numva umusista yararimo arakubura hano mu mbuga numva avugije induru mitanza nirukanka avuga ngo umuntu ariyahuye urumva nje sanga dore icyuma ngiki dore n'inzoga yahoza anywa ngizi sanga yateguye n'umugozi hano iki cyuma nkaye mu bana iki cyuma yaraye akinyatse nimugoroba arambwira ati sohoka ndigendera nyine none sinzi ukuntu numvishije numva akubise ibintu ati se uwo musore none ndinjiye nsanga ari Yimanitse nibwo nagiye kureba abantu bigaragara ko yabanje no kwiyahuza ibintu bijyanye n'amayoga hano turahabona amayoga menshi agiye atandukanye yagerageje kwicwa n'inzoga ziramunanira izi nzoga n'urupfu rurabibona izi ntabwo zakwica n'udukesi dutatu watumara urumva agerageza gufata icyuma nk'umuntu biramunanira niko kwigira inama ajya mu mugozi ubu siyo tutabaye babigenze bite ntabwo inzogera iba yirenze. Icyateye impamvu yo kuba uyu musore dusanze ahangaha yiyahuye niye mpamvu bamwe batangiye kumbwira ati yahoraga avuga ati King James nge maze iminsi ntaha bambwira ngo uziko ngo hano ngo mu gipangu ngo habamo petit frère wa King James nkavuga petit frère wa King James mani mwagiye muva mu bintu ubundi petit frère wa King James muramuzi ngewe nta nubwo nzi King James sindanamubona no kwisura sinzi niba afite na murumuna we cyangwa mushikyo ibyo nta nubwo binandeba mani buri wese abyuka afite shugurize. Bigaragara yuko nyuma yuko amaze kwiyahura byaba byateye nuko koko ni umuvandimwe wa King James cyangwa se babwire njyewe uriya mutipe twavuganaga nk'umuntu w'umukobwa w'umukozi mfite ukuntu nzanga mukoropera hano uriya mutipe twavuganaga birenze ahubwo nje yambwiye ko afite icyo apfa na King James nyuma nibwo ndamwinjirira nkabona ukuntu ahangayitse akambwira ati King James amaze iminsi atanyitaba nje sinzi naha mu gipangu hose tumwita King James sinzi ukuntu mwabibona niba nawe mwamubonye bari kumujyana kwa muganga mushaka kuba mwabibonye sibyo ariko uriya mutipe asa King James nje mfite n'ukuntu amubwiraga wowe King James nkamwita King James sibyo abose bakabyumva uriya mutipe none byatumye akoresha uburyo bushobotse bwose ngashake kujya guhura na King James nibwo umutipe bamuhaye nimero za King James barahuye ntabwo bahuye nibwo umutipe uri kumva yavuze ati ngenda ndashaka nimero za King James nazikura Kiss FM nazikura rero umva sinzi ngazazibona nje yaje ambwira ati rero Faustin nje nabonye nimero za King James ngomba kumuhamagara ndavuga ati okay none wereje tuzabigerageza umuhamagare numara kumuhamagara tuzamana ko King James amamagaye inshuro 15 zose nta nimwe yitabamo nibwo umuhungu yambwiye ati nje najya mu Nyabarongo ndimanika mu mugozi cyangwa inzoga zinyice nuko nje nabyumvishe mukubangwa yahisemo kuba yagiye muri Nyabarongo kwimanika mu mugozi inzoga zikazamwica kubera yuko yamagaye King James nibabashe kuba babonana namwitabe kandi abantu bose baramukura umutima mugatusa rigasa nka King James ndabimubwira nanjye ndabimubwira ngo usa King James abwo mufite mupfana muri abavandimwe mufite isano ntabwo mbizi na byaranyobeye n'ukuri kw'Imana. Mu buzima busanzwe wabonaga ari umuntu wayeho gute yabanaga gute namwe mu gipangu umuntu urimo kuvuga ati ndi umukozi ukorera kuri iyi nzu mwari mubanye gute? Abudu n'umuntu witonda Abudu ni wa muntu yabaga yazanye umugati n'injoro
akifata agasoka akavuga ati nda nk'umugati mu gitondo nkaza nkamukoropera akamumugata akamba ibiki byose reba ahantu hose binafite yamaga nkarya nkanywa icyayi ibintu byose ariko nibaje no kumva ibintu ambwira ati njye namubwira ati ntago nabyumva ukuntu wakunda umuhanzi bigeze hariya sibyo njye mama mwihanganeho gatoya nkawe twakubonye urimo guterura mugabo wari wagerageje kwiyahura yes yapfuye ni muzima ndagira ngo ubwire abantu badukurikira hano ku Mitako TV ndetse na Kigali 24 ni muzima nta kibazo afite ku makuru nyuma kuri dispensaire hano yingiye hano duturanye barimo abaganga bari kumwitaho ibyo ari byo byose buriya turaza kumenya icyabimuteye gusa natwe buriya turaza gukora counseling inyuma tugerageze tuze kumenya imvo n'imvano icyari kimuteye kwiyahura uyu nguye ngiye kari umukozi ukorera mu rugo rwa haruguru arambwiye ati mu gipango man ambwiye yuko bari basanzwe babana mu buzima bwa buri munsi gusa yaramaze kutubwira ati yambwiye yuko yabyirutse asana King James abantu benshi bamubwira ko asana King James agerageza kumuhamagara niyamwitaba ngo gusa ngo yamuhamagaye inshuro 15 King James niyamwitaba ibyo ngibyo nyuma yuko amaze kwiyahura niba ngiye umaze kubona nkaye mu bantu bamaze kumugeza kwa muganga turibuze kwegera ura mwana babanaga tubashe kumenya makuru yimbitse ariko noneho uyu mutipe wowe icyatumye yiyahura kuko nuko asana King James cyangwa nuko yifuje gurana King James nibikunde niyema man ngereka nkubwire sibyo gusa byanze bikunze ngiye nawe nkurikije ukuri amutipe mubona nanagendeye ku makuru yuko abaturanyi bavuga ngo ni petit frère we gusa ko barasa gusa ngiye ikintu ntigeze nkora nuko menya ngaske ni mukuru we ni murumuna we ni ikirki ngibyo nta nubwo binandeba gusa man wenda ashobora no kuba wenda yarumvishe ko ari mwene wabo mu miryango akaba ari nacyo wenda cyari gitumye yiyahura cyangwa se yaba ari murumuna wenda akavuga ati mukuru wanjye yaragafashe ntacyo amariye ibyo nabyo ni ibintu bibaho ku bantu bafite emotion nkeya urumva gusa ibyo ari byo byose buriya hari ikintu natwe byatwigisha sibyo kuko niba umuntu twabanaga mu gipangu urumva abyuka agenda akunda akazi ke ureka kwahagira utubwire neza utuje kandi mwihangane bibaho ibibazo ntabwo bizashira muri iyi si komeza utubwire bintunguye bro sibyo kuramo uwo mugozi tube twavugisha uyu mwana babanaga egera hino gatoya bukuramo uwo mugozi byari byifashe bite kontu byari byifashe uriya muhungu nyine ahoraga akunda King James birenze ku buryo kuvuga ngo nuko basa have nawe arigeze ubwoba akunda King James ngo nuko basa yahoraga mbwira ngo basa nkurikije uko mbyumva nta n'ikintu bapfana nta kintu bapfana ntacyo pe cyane nimba gihari kiri mu masano ya kure bashobora kuba bafite icyo bapfana gusa uriya mutipe sha nagira amahirwe azaze kumureba pe kuko azongera ntago birangiye kuko amukunda byo gupfa bivuze ngo nyuma yuko amaze kwiyahura aramutse adahuye na King James n'ubundi ashobora kuzakomeza uwo mugambi cyane yuko uyu mukozi ukora muri urugo rwa haruguru amaze kutubwira ati njye nubwo nkorera haruguru uko biri kose yavuze ko akunda King James natamubona aziyahura maze kumuhamagara inshuro 15 nziyahura nzicisha inzoga cyangwa nzitera icyuma so nukuvuga ngo aramutse asubiye mu buzima akaba yakira uko biri kose yakiyahura sha azongera kuko ntacitse intege tubwire izi si metero ebyiri z'umugozi nese ubu ngubu ni ikintu yari atekereza uyu munsi nese iki kiziriko yakiguze mu gitondo ni gahunda ndende we yari afite nta bintu birakaze amaze igihe atekereza ni ibintu amaze igihe atekereza kibaza umuntu watekereje kugura uyu mugozi akagura inzoga akabyuka azinywa agafata icyuma icyuma cyereka abantu badukurikiye iki yafashe n'icyuma dore icyuma ngiki sibyo ngiki rwose erega nakubizi mwebwe ubundi uyu mugozi yawuzanye ambwira ngo njya nkunda kumufurira mufura amapantaro ageze muri 3 4 5 bite nkunda kumufurira amapantaro 5 banza wumve nje yawunguriye ambwira banza wumve nje ndavuga ibyo yambwiye yarambwiye ati ko ahanga mu gipangu twa dufite kibazo mbere nago twa dufite ukuntu twanika twese ko turi abantu benshi mu gipangu dufite ukuntu twanika nimba umuntu yabyutse mu gitondo atayanika akananga yambwiye ati nimba nkufuriye shaka ukuntu ziyeranja ubone umugozi yawuguza mbesha ko umugozi aje kuzankwanikaho imyenda yiwe ndi gufura uyu mugozi ko tubona ari mutoya yari kupfundikanya gute ngase uyu mugozi ko mbona ari muto uzapfunyika gute nzamarika amapantaro 5 gute y'icyumweru
yo kurangiza icyumweru nibwo umutipe mu gitondo yambwiye ati mfite icyo nzawukoresha nanjye mu gitondo nabyutse nabyuka saa 12 ndi gukubura nabyutse saa 10 mu gitondo ndategereza mbona nagabyutse saa 1:45 nibwo umuhungu yabyutse mbona arafunguye hano ubundi yabyutse akunda kwitafungura hano mu gufungura hano nibwo umutipe nagiye kona mbona numva ibintu by'amavide birakomye menya ari amavide yanywagamo inzoga numva ibintu birakomye nanjye mbangize ngira umwungenge imba nkubisa no kuba karido hagato mu gufungura nibwo nagiye kona mbona umutipe yimanitse mpara mu mugozi muri mugozi yambwiye ngo nzanandika imyenda nibwo nagiye gutangira mubuhamagaza abafosite bose ndabahamagaza n'uyu mutipe yarageze ku gipangu nibwo namuhamagaye nabo baragaruka babanaga nago yarahari yaramanutse nibwo yarasohotse hano yaragiye mu kazi yego aha uyu ni Umutako TV reka ngushimire nari maze guhamagarwa na bamwe mu baturage ndetse n'abantu baturanye n'uyu musore yagerageje kwiyahura ariko ntago byakunze impamvu ashobora kuba yiyahuye abantu benshi ngo bakomeje kumubwira yuko asa na King James agerageza kumuhamagara King James ngo ntago yamwitabye yagerageje kuba yamuhamagara inshuro 15 King James ntago yagerageje kwitaba umutipe ahitamo kuba yakiyahura birangiye bamwe mu baturanyi ndetse n'uriya mwana twaze tuganira nawe bagerageje kuba bamuherekeza bakamujyana muri dispensary andi makuru yimbitse tumaze gukurikirana tukamenya yuko uyu mutipe atavuye mu buzima tuzagerageza kuba twamusura ndetse namwe muri aba baturanyi be ndetse n'uyu nguyu umaze kutubwira ati ndi umwe mu bakozi bakorera mu rugo nturanye nawe muri iki gipangu ndetse mba kuri iyi nzu atarava mu buzima tuzagerageza kuba twamwegera we ku giti cye nk'umuntu wagerageje kwiyahura atubwire amakuru yimbitse impamvu yatumye yiyahura umusa hano hatuye ubuyobozi mwagerageje guhamagara abayobozi twabahamagaje ariko nta n'umwe uragera aha ngaha bibaze nayo kuba ibintu byabaye mu gitondo agashira isaha yose hari ibyamamare byinshi muri iki gihugu ndetse no ku isi hari abantu benshi babazwi ugasanga umuntu akunze umuntu ugasanga umuntu yiyumvishemo umuntu akagerageza kuba yahura nawe kuba yavugana nawe nibikunde ndagira ngo ugire inama utanga ku bantu bamwe na bamwe bamaze kubaka izina ese ni gute umuntu ashobora kuguhamagara inshuro 15 ni witabe telefone bigaragara yuko yaba yahamagaye King James ari mu zindi situation cyangwa se ari mu kazi ariko gira ikintu utanga ku byamamare hano mu gihugu cyacu ndetse n'abandi b'ibyamamare umuntu aramutse gukunze niki cyakorwa urabona gufata umwanzuro wo kwiyahura kuri King James is not gira ikintu wabwira abadukurikiye b'ibyamamare mani harya mwambwiye ngo mwitwa Umutako TV Kigali 24 mani ngereka mbabwire sibyo biriya byose aba ari uburofa bro sibyo koko ari uvuga ngo agiye gufata telefone ahamagara icyamamare icyambere cyo abaza urwego ariho sibyo nawe icyamamare mani nubwo wagenda ukaba icyamamare ku giti cyawe banza umenye ngo ndi icyamamare kubera audience iri hariya sibyo mani wikumva ko wagezeyo ngo ujye hariya ngo ujye kwijogonyora ku bantu mani wumve ko bari hasi yawe biriya byose aba ari ubufu sibyo menya ngo nawe isaha n'isaha anytime mani ntabwo tuzi abandi bantu benshi b'ibyamamare baba baragiye bazimase none se biba byaragenze gute jya umenya ko isaha n'isaha igihe n'igihe mana aho uri nawe ushobora gusubira hasi ego gerageza kubana n'abantu niba warabanye n'umuntu cyangwa munaziranye nta nubwo ari na ngombwa ko ugomba kuba uziranye n'uwo muntu mani menya ngo umuntu uwo ari we wese ntabwo uba uzi gahunda gushakira sibyo none se ubu ngubu ko baguhamagaye mani uvuye kuri televiziyo njye nta nubwo narinze umunyamakuru bahamagara wowe sibyo ko baguhamagaye se ubu ngubu iyo uba wumva ko ngo wagafashe ngo uri umunyamakuru urenze ngo waza televiziyo n'ibiki byose ukanga gufata telefone mani byari kugenda gute se ako nta kibazo mani gusa njye nta n'ikindi navuga mani nta kindi navuga gusa bariya bose mani aba ari ubufu wangu aruhamagarwa ibyo byose ni diru z'ubufu mani ahubwo reka nanigire mu kazi ngewe sibyo buretse gatoya reka tugushimire nkuko nahoze mbibabwira twe tumaze guhamagarwa umusore agerageje kwiyahura biranga bamwe mu baturanyi be baratabaye nibwo akigezwa kwa muganga turaza kumenya amakuru yimbitse abaye akiri muzima tusamubaza impamvu
yaragerageje kwiyahura. Bamwe mu baturanyi be batubwiye yuko yiyahuye kubera ko yabyirutse abantu benshi bavuga yuko asa na King James, agerageza kumuhamagara ntibikunde. Reka ngushimire, nizere ko turaza gusubira mu biganiro bikurikira.